ntimurishimye uravuka mama muri iyi minsi ariko ko akamwenyura ariko kose bimeze bite biri kugenda bite nirebanga muri gukoresha muri reyo nirebanga yego ibyishimo byaturenze yego rero none marakwereka amuherekeje abanga yego abakinnyi b'ibihe byose ngabo kabisa nta yindi kipe usibye reyo muhire Keveruni kapiteni w'ibihe byose muri reyo reka mwereka abantu neza amwita muhire Keveruni kapiteni w'ibihe byose muri Rayon Sport kuki mwamuzanye mutazanye ahubwo bari gukina muri ino minsi kuki wazanye mbwira kano kantu kubera iki wazanye ifoto iriho Keve ntuzane ifoto iriho abantu bakinnyi bari gukina muri ino minsi rero mwireke n'ubu nabwo ino byeze nambaye nahariwe ngenda mukunda ni kapiteni w'ibihe byose bava bamwe namwe ngo ni abagambanyi babandi nyine bo ku ruhande bagenda bumva ibintu by'ibihuha n'ibiki ariko Keve ahantu byageze aho Ruvumbu cyagera yagendaga bakamwirukana mu ikipe ikipe yagenda irazamba ikarongera arayizura asigara ari uyifite mu biganza wenyine ariyo mpamvu yagiye yumva umwana w'ikipe niyo mpamvu rero nta mukinnyi n'umwe yewe wandutira Keve nawakuruta Keve n'umwe mu minsi yashize bavuga ko ashaka kujya muri APR bavuga ko atakandagira muri APR ngo ntashobora kujya ngenda mukunda na jeze yanjye iriho muhire jeze yawe ni muhire Keve nta wundi wundi ni muhire Keve yego nasa iyi no sinzi mukwe ku ikipe ya Mukuru yakiriye gute wowe season rero twakiriye Mukuru amanota 3 turayaciwe n'amafaranga twayaciwe abonye ko twakubise stade kuzura mwakubise stade uruzura imvura yaguye muza gake gake ariko ndavuga ati ubwigitego mu giteretsemo unuryamye leta kanguka wabyumvise rero ahantu n'umusaze yanjye ati inorege bani gikoni murajya kuruhuka ari ibitego bibiri nagiye ngiye kumutama ugiye guhita umutama kabisa yamara nese nirebanga muri gukorera kugira ngo mutsinde amakipe akomeye yose muyahera ku murongo maze gutsinda amakipe 3 akomeye muri shampiyona mwaye kuri AS Kigali mukwizaho polisi umunsi mwatsinze Mukura amakipe rero mu kugenda muyahera ku murongo mujya muyatsinda umusubirizo muri ino phase ya tour nirebanga muri gukoresha muri tour byari byafiriye muri iyi phase kuki mutabikoze kare byari byapfiriye rero abakinnyi bacu numvise ko n'igihe cyageze barivumbura banga gukora imyitozo bw'amadeni bari bafite ariko ubungubu amafaranga y'icyuzi yarabonetse nta mukinnyi n'umwe ufite ideni niyo mpamvu ubona bose bakora bagahuza tugatsinda ubu rero ndagira ngo mbwire Muteteri ubu ntabwo ikiri Muteteri uwahekwa agasigaye yigenza afite yanjye reka biriya byavuga ngo ni Muteteri ubu byasubiwemo ahubwo wenda nk'ikintu nababwira kuri Muteteri yacu APR ikintu nayivugaho ntabwo ikomeye mu kibuga pe ntabwo ikomeye ku ikofi aho turabyemera tukanayamara ariko njyewe umunsi nzapfa na APR umunsi uzakandagira mu matsinda oya se APR ni ikandagira mu matsinda uzahita uyifata yego njyewe nzapfa na APR uzahita witwa umufana w'ikipe ya APR njyewe bazanshake nzahita mpfa na APR ikandagira mu matsinda uyu mwaka yahita ijya ikabikora izayikura he hano mu Rwanda ibakangisha ubufaranga kandi igiye kongera igasohoka irasohoka ijya hehe imaze kumenyera ko buri mwaka isohoka ni ugusohoka ikagaruka igahita yongera ikagaruka tayari bajya bavuga ngo tugenda uwabareyo ubu nabo basigaye bagenda uwabahise reka ibintu byarasubiwemo ibintu byarakomeye ntabwo bikiri yayandi amazi reka nose ubu ubwo hasigayemo amanota 3 y'ikinyuranye hagati yawe n'ikipe ya APR ane ariko kandi muracyafite mu bw'ikirarane none se murabona igikombe muraza kugitwara ikipe ya APR kandi naje haracyari kare yego wowe banza tubaze ngo kuwa gatatu murakora ibi kuwa kane ikipe Hilal ariko muri ku rwego rwayo kuwa gatatu Hilal muri ku rwego rwayo ubu ngubu yajya mu mahoro yaza hano ruguru iyi stade ni iyacu imvura yaguye bwo biba byabaye umugisha ntabwo abareyo ntabwo godiyo zabo ari inka za zindi bagira ngo baranyerera ikindi mu mahoro nabo ibintu byo kuburira amahoro mu mahoro twarayisengeye twarayibohoye none kuva noneho mumaze iminsi muri no gutsinda ubu noneho twizere ko muregera mu mahoro mugakubita mukanuzura noneho ya gahunda nyine y'abareyo ejo bundi twaraganiriye yego ndakubwira ngo tugiye guhura na AS Kigali nakubwiye ngo ikipe twahuye yadutsinze yakojeje
hagati mu ntozi. Oya se kandi Sinabikubwiye. Nahise mera kuri AS Kigali ndakubita. Siyadutsinze muri are. Nkurikiza polisi ndakubita. Siyadutsinze. Nkurikije wa Mukura ndakubise ndahondaguye nkubise hasi. Oya hariya ntabwo mbara ko twanganye. Nawe yaradutsinze. Kuko yatuguyeho nawe yaradutsinze. Ari Hilal nawe yaradutsinze. Yo noneho yaradutsinze ishyiraho n'agasuzuguro ko gushaka kutwishyura ibyo twari twarayitsinze bya bibi. Urumva ubu ngubu rero tugiye kwihorera kuko iyo ari Hilal uri kumbwira yahuye na ari Mereke. Ari Mereke yarayigaraguye kandi ngiye ari Mereke twaranganye. Mwaranganyije kandi nabo byakomeye cyane mwayitsinze bibiri ijya kubishyura nta nkuru. Yego. Yewe rero ikintu ndi kwishimira nuko ari Hilal tugiye guhura ikubite yuzuye ntabyo kuvuga ngo bamwe ngo bari mu mikino yamaze kwikarifira byararangiye. Ako se ari Hilal uri kuvuga wibuka amakipe igishobora za mamelodi zose irafatika kubita hasi. Ari Hilal kuvagera mu Rwanda imaze gutsindwa kabiri. Ibaze ngo amakipe yatsinze yatsinzwe na Ari Mereke itsindwa na Rutsiro. Why not? Kiyovu harya ntabwo yegarwe se? Oya Kiyovu ntabwo baranganye. Ako no kunganya na Kiyovu nyine ukumva ko rwego rwabo rutari rwasobanuka neza. Why not? Jewe iyo kipe ntayigaragurira hano kuri pe. Yego. Sibyo. Ubwo twizere ko kuwa gatatu itsinzi ihari. Umva nkubwire. Jewe ubu ngubu ntabwo ndimo ndeba match yo kuwa gatatu. Ndimo ndareba urugendo mfite rukomeye rwo kuzamuka mu birunga njya za Musanze. Yego. Njye nibyo ndi kureba. Kuko kuwa gatatu muzahita mujya Musanze match ikomeye cyane za ku isaha saa 9 nabo. Kuwa gatandatu ikemura gitaha. Rero ni ibyo ngibyo. Njye naho ngaho amaso nyahanga. Yego. Hano amanota ndayatora ndayafata. Hasigara minota rimwe. Yego. Hasigara minota rimwe. Hagati yawe n'ikipe ya IPR. N'igikona. Oya. Uriya nyine ikipe ya IPR ntabwo wabuze umwana. Ntabwo wabuze umwana kwiyanduza. Ngo n'umukozi wa IPR. Uyu murenge ntabwo wabuze umwana kwiyanduza. Yego. Ubu uriya umwana iyo umubujije kwiyanduza uba hari inshingano wibagiwe. Uyu mwana ngagira inshingano z'umwana. Yego. Rero umwana umufashe ukamubuza kwiyanduza umwiciye uburenganzira. Yego. Rero mureke yiyanduze ahubwo umukorere isuku. Yego. Uyu nguyu rero nawe mureke ari kuvuga ishavu byari byaje gushungera ariko Imana yabareze. Yego. Imana yabareze. Ikunda kabindi we. Ejo ndi wabonye cya gisambo. Cya gisambo cyagiye guhaha. Bapolisi y'Igogo nireko nk'umufutuboro ngikina rugumi. Uriya rero ngira inama abafana biriya kipe yo mu cyaro nta nkoko mu cyaro ibikira mu mujyi. Bagira inama bamusezerere batamusezerere imikoshi n'imivumo twarayikize imikoshi n'imivumo byose byari biri muri yarabijyanye yarabibaza yarabijyanye kimwe twebwe mumere mikoro yego ngo byagenze bite mpamvu rero iri mu bintu byinshi byatuma n'agafana muteteye ibaze uwabejo ndi yariyahuye yego mufana wabo kandi nawe ngo yego banga no kubivuga yego byanga kujya hanze bakomeza barabibika yego ikintu nkundira rero igira urukundo ikindi tayiriza ku mugozi umwe yego reba nk'uriya Alexandre wacu wiyahuye yego yego mwagiye rwose abareyo uzarebe uriya n'igitambaro cyari kirambuyeho cyari ubururu yego rero bamutetere yego umuntu wabo ni gutapfa mwashyizeho no gahunda yo kumwibuka habaye match yego ifoto iri mu bikombe hagati y'ibikombe siporo batsinze abamotari bari kugendera abamotari nta bagenzi bafite koyese kandi abamotari bavunjishije bari kugaragaza ibiceri hariya buri wese ari kugura agacupa kamwe ni ibiceri gusa nta note ni za 500 koyese kandi nta by'igihumbi nta za bibiri yego reka nta kintu bafite nta kintu bafite ngo baraje ngo bagufate ngo baguhiteho baramenyereye nta kintu bafite baramenyereye ngo baraje ngo bagufate ngo bari ngo bagusatire ngo byakomeye dore gutya ni bine ejo bundi yafashe ibisambo ikubita hasi rero aya ngaya
ari kuvuga nayishavu. Yego. Ndakuramutsa Mariya. Oya, abantu batize bararusha. Abantu batize bararusha. Abantu batize bararusha. Ubu ndakuramutsa Mariya. Nawe ugenda ushobora ibyo. Rero ibyo nari ndi kuvuga abangaba uzapfurupfuru utunguranye yese kandi namugiye kure Yesu we nabona icyo ibiceri ni ukuvunjisha bakazana ibiceri. Yego. Kwa gatatu Yego. ibitego 4 ari Hilal izatsinda 4 ntabwo bishoboka 4 bizinjira mwari nazamu rya leta. Hoya biragoye rero ngo yagarutse ngo umeze neza muri iyi minsi. Yego wimvugira amanjye baye ijambo abantu batize barashya numva wihangana ni ukuvuga ngo umukecuru wo mu cyaro bamuhaye ikibonobono igiti cy'ikibonobono urakizi. Yego. Bamuhaye kiba ari ikintu kimeze nk'umuhero. Bamuhaye ikibonobono akubitamo ishoka kiba kiramanyagura. Yego. Burya ngo nanjye ndacyakomeye. Yego. Ikintu nshatse kuvuga rero ari Hilal yatsinze ikipe itaramenyerana. Yego. Abakinnyi bakiri bashya. Urumva Vini waramubonye ibintu ejobundi yari arimo akora hano bageze agapira ariko ntabwo bamwizera ntabwo arizerwa. Vini twaravuganye. Yego. Vini twaravuganye se kandi arambwira ati Mr. Kabindi rwose byumva nkubwiza ukuri iwacu harakonje. Yego. Harakonja byahatari rero kuza gukinira hano igihaha kita kirangiye. Yego. Ati buriya bamba bareba bakajya banshyiramo iminota 5 yanyu najya nkora ibitanga nase ubwo umukinnyi isaba iminota 5 yanyu nuko arashobotse koko. Oya kugira ngo agende amenyera. Yego agenda amenyera. Yego. Niyo umukinnyi yavunitse ntabwo wamuzana ngo uhite umushyiramo iminota yose. Yego. Ushobora kumuha iminota 10 ukamuha 15 urumva nawe rero bamuhaye iminota 5 ejo bakamuha 10. Yego. Ukajya tubona Vini ubonye bwa bujongere yari ari make. Yego nawe urebaga cyane urawe n'isi. Reka muteteri mureza tubwire ubundi ukuntu bimeze umwana utaramenyere guhabwa cyane iyo ahawe akantu gato cyane utaramenyere guhabwa karamunezeza ariko umwana ukunda guhabwa cyane nawe urabyumva. Umwana ukunda guhabwa cyane nawe urabyumva. Ugenda bite amafaranga ndafite barakurusha amafaranga ndafite burya uravukanwa burya uw'Imana yarabuvukana akazarinda nawe usazana soma umubare w'incuti ufite amafaranga yinangiye barimbukiye mu bikona uretse Kagame na Kabarebe abagabo Imana ishiraga nyemerera reyo ngendane nawe mu bikona nagiza bibayobo dukunda abafana bawe reyo batwita ku mafaranga izi ndirimbo zose ziriya ngoma zose wabonye kwa gatatu bazazitwara bazihisha ni mu mifuka. umuruho wakunaniye uraga abana bawe wowe uri kuraga arimo araraga iriya mifuka minini yo gutwara n'ingoma ngo nibatsindwa bazipakiremo. Kwa gatatu n'ubundi iriya mifuka ntibajya bayisiga. Kwa gatatu iriya mifuka ndabasabye muzongere muyizane barebe iriya mifuka muzongere muyizane. Iriya kipe kuba tutayiteye sobanura iriya kipe miliyari z'amadolari bazajya mwibonera ni reyo nabwo byasubiye reyo abwiriza kwa gatanu
bavuga ati amafaranga turafite haperi turafite muvuga tubati ibikono byabo byaneye mu mateke ubundi muzaye murajyana ibikono ari gukuramo ikopera imirangamuntu yonyine igikono cyatsinze yego ndari amafaranga yabonetse nimero zabo ndazicyura aperi nariyo byakinnye aperi yatsinze Rayon ibitego 5 byanzaguhamagara duhurire ni ku itariki ya 2 z'ukwa gatanu yego ku itariki ya 5 z'ukwa kabiri ebyiri z'ukwa gatanu bazahura Sanga aravuze ngo ku itariki ebyiri ngo ngatwara nimero zacu ntambwe itunga indi ziribani kumva ubwo nimba ari umuntu mukuru yumvise ntambwe itunga indi ziribani nawe ugiye kure nawe urahuranyije akabya oya mvugishije ukuri kwanjye nzakuzire uzazire kure ubu uravuga ngo azagusubira akira nimero z'umunyamakuru ntabwo yamuruza akabi karimenya ntambwe ibihumbi nta kintu ngo bavuga n'umureyo reka mubwire imigani reka mubwire imigani nk'ingahe akabi karimenya ntambwe igira umutumba akabi karimenya ntambwe igira umutumba n'amazirantoki y'imbwa aburamo ubwoya ngaho niyo mpamvu abo twari kuba hano turi hano ngo tumubure hano amazirantoki y'imbwa aburamo ubwoya nshatse kuvuga rero mwese akabindi w'igikondo tunasoza sibyo icyo nsaba RGB nitubabarire nimba yarahagaritse abasaza ishaka ibyishimo by'abarezi turekera Budara amezi 3 agiye gushira yarari mu nzu bacyuye amezi 3 agiye gushira Abudara yadukoreye ibintu yaduhesheje igikombe sibyo Abudara ni byose byacu nibavuga rero yumva Budara nibavuga Budara yego Abudara niwe wazanye amafaranga muri rero Abudara niwe wazanye Sikoro Abudara azanye Jaruti Abudara ari kuvugana na Airtel Abudara ari kuvugana na Beka sibyo rero uwo muntu nta kintu mwamushina rwose ntacyo wamushina rero RGB mwoka byaramwe abahungu n'abakobwa igihugu kikuzu muturekera Budara akomeza tuyobore nimushaka mumuhe imyaka 10 cyangwa rero muyimu ubundi n'uw'Inyanza n'uwacu urakoze cyane kabinde duhe no mukobwa nawe dusoza uwo bita Ramazani Chimanga Chilembi wamubonye gute yasinze igitego cya kabiri cyane buriya iyo mari cyane amarangamutima yanjye yigira kuri bari abakinnyi nyine nkunda umwana ugera ku mupira ukagira ngo ahubwo akivuka yasabye ababyeyi kazakinira rero urareka nkubwire Azizi Gasani ndamukunda uramukunda cyane ndamukunda nimubwira ngo ndamukunda uriya mwana akina nta kintu yitangiye nta kimutega niyo yavunika aba yumva nyine anyuzwe kuba yakiniye rero abakinnyi bacu bose ndabashimiye ubushize nigeze kubivuga bari kuvuga kuri Olivier Gishweko bavanga atsinzwe ngo na Muteteri ibitego bine ariko yari amaze igihe kinini adakina aragaruka bahita bamuha
mukino ntabwo n'undi ari kuburwa n'iki gutsinda ariko ndamushimiye yatsinzwe bike n'abaswa bafite umuntu umaze imyaka n'imyaniko atagera mu kibuga bagatsinda bine byaranarinze ko ari icumi nungurwa rero no kumva ngo ni bine ariko ubu ngubu tuvugana ku itariki ebyiri uyu nguyu nubwo ari igikombe wabona ebyiri z'ukwa gatanu tariki ebyiri z'ukwa gatanu ndagira ngo ngutangarize aperi izajya ute izatwumva izabumva uwo munsi nibwo muza tariki ebyiri z'ukwa gatanu ndagira ngo mbararikire yuko umujura nzamuzirika aho yese kandi iki gihe muzamuyoboye urutonde rwa shampiyona yego ngenda batumiye icyo gihe muzamuyoboye shampiyona cyane kazaba kabaye ndaje nje musanze ku itariki 28 yego kuwa gatandatu ejo ni kuwa gatandatu ni muri weekend rwose ikurikiraho yego turi musanze rwose yego ikibazo yakura amatike bazayakura he urwo rwego se uko ntabwo urasobanura kuko ku buryo n'amatike yabura se wabonye ikintu umukuru yagize none abakinnyi n'abakinnyi 12 kuri uriya musifuzi wabonye ibintu yasifuye biriya bintu by'umupira w'amaguru ntabwo bishoboka gute ntabwo bishoboka urakoze cyane uze muhe nomero bayi ibyo bibiri uretse numva uriya mupapa nawe araza abwire naze kuyavuga no kumenya ibyo bintu barimo bavuga bivugisha utugambo ngo Samuel ngo yababereye uretse gato nabyo mbitangeho muri ku gitego cya mbere bavuga ngo cyagiyemo